agomba kumumenyaho ni umuntu ukunda abantu ni umuntu ukunda abantu bacirise bagishakisha ubuzima abo ni buzabasangana sibyo hanyuma nyuma twongera guhurira ibugande urumva musanga ibugande ahandi twabwiye yogerere urumva hari urenze nambore yera afite amasigiri abiri afite ibyoma byotse inunaniri inyama uvuga ngo yabaye na mucoma cyane eh yabaye mucoma nangeze yabarambwiye ati okay all right yes tukaba turi kumwe na musinga hano kuri kamera za xlarge musinga umeze gute fresh ubundi abantu benshi bamwe na bamwe bakuzinga pirato eh urahagarara hano gutya kugira ngo bigende neza cyane ndumva ngo hari sawa yes ni fresh yes anya pirato wenda dusubi inyuma gatoya ndi gwabantu bari kureba xlarge kaze ariko ari nako tuza dukomeza straight away pirato ubushize ubwo nguheruka wari uri kugura izina na pirato ndigura cyangwa ndimuha eh wamuhaga izina namuhaga izina hanyuma birangira gute kuki ukomeza kwitwa pirato warari muhaye oya nago ari kwitwa pirato nuko bwose izina pirato n'ubu ngubu bugiye kugiza amaginga ya ejo bundi namenye ko yari pfushije ubusa kandi namuhaye umunani yari pfushije ubusa gute uretse ko namuhaye umunani w'izina none ngumva ngo yishwe mu biyo byabwenge ngumva ari ngo yanyweza mugo ubwo urumva ari izina ryanjye deja narigarushye none izina ariko yararyubatse nubwo ryari ryawe wenda tuvuge ko yaryubatse yubatse gute ushaka gukora ibintu byinshi byiza wakora kamwe konyine bya bintu byose byiza bigata bisibangana tugusanze hano mu gishanga kwanza hano uri kuhakorera iki bimeze gute muri no minsi gahunda zawe muri muzika ntitukubona ibyo byo urabizi hanyuma usige uhuze cyane hano kwanza uri kuhakorera mbo ahangaha jyewe naje mu bintu bijyanye no gukora ibintu bijyanye n'imihanda cyangwa se ibintu bijyanye no gusiza ibibanza nibyo nsigaye ndi bize ariko so kuvuga ngo no muziki ngo narawuretse nawe ni business yindi nayo nafunguye ko nago akora business imwe umuziki nabaye nkukize ku ruhande nkuri ndi business ya kabiri ibyo ngibyo ubu ndi mu bintu byanjye n'ubwubatsi cyane aha mu gishanga rero sije katari ni gishanga na hano naje kureba ahantu menitaka kuko ndimo ndasize ikibanza mu mujyi Hanyuma noneho umuntu akibaza se muzika we byaranze duheruka indirimbo yawe yitwa ubugari ntabwo byanze ntabwo byanze nkuko nabi nkubwiye haruguru nari nkubwiye ngo umurafungura business ebyiri ntabwo umurakora business imwe sibyo iyo yindi yarahombye y'umuziki oya iracyari pending iracyahari iyo yahuye yafatishije byararangiye niyo mpamvu nonese ugira ngo waza kunshaka utazi ko nakoze umuziki ubwo muri make uje kureba ko nakoze umuziki nawe uravuga ntabwo uvuze ngo ko nkora umuziki ko nakoze umuziki ko nyine nakoze umuziki niryo zina nyine wibuka sibyo ugendera ku cyo wakoze none ariko cyaruba cyane none se bite kujya muri studio amasaha atatu ugakubita ikintu wenda ukaririmba isosi none uko waririmbye ubugari ugavayo oya humu ntabwo ariko uvuga ngo nararekeye hari igihe umuntu yiha igihe runaka sibyo ubu ngubu iyi business yo nimara gufatisha nayo ndagaruka nongere nzamure umuziki byo ni ibintu biri hamwe cyane byoroshye cyane hanyuma noneho ndashaka utubwire ho gatoya nkunda kubona uri kumwe na super manager cyane cyane super manager ni umuvandimwe wawe kuko nigeze kubona n'ikindi kiganiro umuvugaho ikindi gihe super manager ni umuvandimwe ba mama baravukana ni umuvandimwe cyane wanjye cyane uri murumuna we mukuru oya ni murumuna oya ngende wowe ni mukuru ngende murumuna we noneho mwarabanye cyane cyane nkuko nawe urabizi cyane ariko so manager biriya bintu bajye bavuga ngo ni igikabyo ngo afite kiriya ni igikabyo cyangwa kuva na kera ni kuri yari ameze muziranye oya ntabwo ari ibikabyo kwa niko super manager niko yitereye ntabwo ari igikabyo pe rwose biranukura bavuga Ari abantu bajya bamureba bakavuga ati ni umuntu wo gushyushya gusa muri showbiz oya oya ahubwo vuga ngo ahubwo abafata ngo gushyushya nibajye bumva ibyo avuga nacyo kuko n'ubundi pasiteri iyo yirigisha mwumve ibyo nkora mvuga mubikurikize nimukurikize ibyo nkora hanyuma se wenda nk'ubu ngubu iyo muri kumwe ndakeka uko nkuzi muri muziki kuririmba n'ubugari ni mbere yuko super manager aza muri showbiz yego yaraje ahita gucaho ntabwo yanciyeho ko iyi ni business buriya turimo turakora iyi impamvu ngiye buriya ubona umuziki nabaye nshya ugabanyitseho gatoya twagira ngo tubane tuzamure super banze abe super nyine nimwe mu cyahise nk'inama y'umuryango se cyangwa twe twaricenge nawe arambwira ati rero buriya
reka umuziki ndabona umaze gufata izina uburetse ho gatonya nanjye mbane nzamuke ndavuga ni sawa ura twarabigane ni ibintu rega ni ibintu nira ni business timo turakora eh bira ni business ndavuga nzamuke ubona wateje amaze kugira hagira buna wa musubiza hasi n'abantu umwe ubonanje ubu rero mu minsi mike ya urambona eh indirimbo yawe iri muri studio uteganya kwizasohoka vuba yitwa gute bo betwa ntagishya kwisi eh byose byahozeho ibyo tubona byose byose byahozeho kuvuga ngo abakobwa beza hari abakobwa beza ba Maria Madagrera bari beza kuvuga ngo abasore beza cyangwa abaririmbyi beza ba David bari bahari abagome ba Pilato bari bahari cyangwa ba Judas Iscariot urumva uravuga cyangwa ngo urumunyemwe na urushye umunyemwe kurusa abasamaria ibyo byose ubona byose byahozeho rero kuvuga ngo abatunzi ba Salomo bari batungaga inke igihumbi urumva cyakuvuga ngo kuko bari abakene cyangwa abanyabwenge urumva kuvuga ngo Salomo yari umunyabwenge urumva yabonaga icyugo akamuntu gitekereje n'indaya buriya ngo hari uwo ufite abagore 190 ni yari afite abagore nyine igihumbi n'icyoreke 300 urumva bwo rero kuvuga ngo ibyo byose byahozeho iyo niyo ndirimbo nshyashya yongiye gusohora eh all right reka tuyitegereze iri gukorerwa kwande ubu tuvugana indirimbo irimo irakorerwa kwa Nox Beat. Okay. Niki se abantu batazi bagomba kumenya cyane cyane ku mubano wawe na super manager cyangwa se kuri super manager atari ubitwibwire kuko kenshi na kenshi tuganiye nawe akabitubwira abantu baravuga bati uyu nguyu ari kutubeshya ni kwa kundi kwiwa bayitwikira abantu bagomba kumenya w'iki kwanza super manager nabo bagomba kumumenyaho ni umuntu ukunda abantu baciritse bagishakisha ubuzima abo ni buzabasangana sibyo super manager ni umuntu ubunago wabo bivuga nk'umuntu nk'umufamilie nyine bikumvikana kumwubakira no se ko muzi ngende muzi twararanwe cyane tuhorabanye neza nk'uko bivuze twabanye mu bihugu bitandukanye tubana mu buzima bugoye tugatubana mu bibi no mu byiza niwe mbese niwe muntu tuba turi nitaci cyane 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 nk'uko urabize namutanze muri showbiz ariko yaje ta boominga cyane bitewe n'uko twe twapanze gahunda sibyo ariko byaciyemo kubera imana sibyo eh ubu no kuvuga ngo ubu gahunda watubwiye mbere ndabyibuka kuvuga ngo yaraje ngo ahita kubwira ngo gabanyaho kugira ngo nzamuke ubumuhaye umwanya wo gatoya ubwo se nago hashyemo ikintu cyo kwikunda oya ni ibintu byo kuganira ni ibintu twaganiraho nka business nta kibazo kuko n'ubundi nanjye business hariyo ndi business nagiye gufungura kandi merita sibyo eh nawe rero navuze ni okay nawe ugiye muri iyi sector hanyuma turebe kandi ndabona byose byarazamutse eh hanyuma se nk'umuntu wakuranye na super manager nutuye dukorya umuziho kera turaba umustari kuko yigeze kuganira tubwira ko ngo muri Tanzania tubwira ba Professor Jay bari badarasa bajya muri studio bwa mbere ngo nawe yarahari ni tuno tuhe umuziho tudukorya super manager n'umunyadukoryo umva sinkubeshye akarwe narekagiye mvuga ko yankoreye twari turi Tanzania mwanza hari ya hafi y'ikibuga cy'indege cya mwanza hanyuma araturicara inzara yaturiye arambwira ati kuko yanyitaga timeless ni timeless atafata telefone yitabishwa umuntu kandi amurumuhamagaye abaragiye aravuga ngo he ngo timeless ngo funga imyenda nkwereke ugeze Zambia eh hari umuntu ugiye gutugufata kuri ku mupaka tunduma muhite mujya na Zambia ewana none nabirangije byose urahita ukira ndavuga ni sawa abangu bise tiki ngeze ku mupaka si bumaga ya nimero nimero wapira aho kombi nimero amaye nibaho none se ubwo yabikoreye preza ndeka nkurangirize ngeze atamubwira tumva ndavuga none se kandi meza ariyo ngo yangugurisha telefone kandi se nshaka kugaruka hanga kujya kukubona mu maso yanjye ubwo njya gushaka ubuzima kuko imana iravuga ngo aho kandagije ikirenge abari iwanyu ubwo none agaruka sindi bukwakire komeza ehubwo nuko twabya none mwese mutandukana gutyo kwaze dutandukana gutyo hanyuma nyuma twongera guhurira ibugande urumva musanga ibugande aha nitwabwiye yogerere urumva hari urenze nambore yera afite amasigiri abiri afite ibyoma byotse nunaniri inyama uvuga ngo yabaye na mucoma cyane eh yabaye mucoma nangeze yabarambwiye ati okay detaye muri nawe fata isigiri hariya nawe kiri hajya hariya urumva abaguza amagara abiri abahaye umwana uzajya umunyongera mu verisa akamuverisa ngavuga ni se yashakaga life yashaka kubuzima my friend ibintu byari bikaze kibazo babona umuntu yashya ninze akagira ngo nibwo gitangira ibintu ako kanya super manager yatangiye umuziki muri za 2002 2003 2004 ngarutse ku kibazo mbaje bya ba Professor Jay Tanzania
iriya ndirimbo yitwa zaramentale no ni gusayidi yaje iriya ndirimbo professor Jay yayisohore kwa producer witwa P-Funk Majani hanyuma yizana ahantu kariya ko twabaga ayizana muri ahantu mu kabare aje igisohoka hari harimo kuri karasi hari harimo witwa Jumanecha urumva araza arayitwumvisha ngo ubwo abatubwete mwemwe ngo kwa twa musteriti nzanye ndirimbo ncyashya urumva turicira turayumva supermarket baramubwete professor Jay wenduguyango yango sewa tisawa yani nendo katowe na nili Jumanecha kwenye kasa alafu weke nani Feluzi ako kanya yesa sura muri studio aita siba vasi karasi ya Jumanecha ashiramo noza Feluzi indirimbo yati bahiti ndavuga nura aita gero kamubwa ati peti ufite mu mutwe kabisa urakoze cyane nubwo ngo ariko ni kwa kundi umuntu ashobora kubifite igitekerezo cyiza bitewe no gutwikwe kumva so nuko nguko muri Uganda none ho birarangira mu baba mucoma buzima burakomeza buzima bwarakomeje tuba baba mucoma do gusa ikintu abonye super kindi akunda igihugu cy'u Rwanda buriya yigeze nanone hari umwana w'umunyarwanda uri hari Uganda aho twabaga kumva abapolisi barimo baramukubita bamukubise arambwa ati timeless tusoke turebo ndumva arimo arera nk'umunyarwanda duserere nabo bapolisi twaragiye duserere nabo bapolisi paka umunyarwanda tumukuyeho tugiye arambwa ati buriya nawe imagine ariwe barimo barakubita imagine nawe ndavuga ni ewa na kabisa urakoze cyane yambwira ijambo aravuga ati musinga timeless nakwise timeless ni yego uzakunda igihugu cyawe ndavuga ni asante All right, nuko ngo ko imeze. Agatamo ngo nyine abantu benshi baba bashaka kumva wenda umuntu koko uziranye na Superman ashobora kuba yagenda atangaza ibintu bimwe na bimwe. Koko ni umuntu uvuga ko ari just inspiration of the youth. Nuko ngo urumva utu tuntu twose tudukoryo ni umuntu washakije ubuzima wa mugani nibaje bumbona agenda mu kabenzi yabaye na mucoma. Cyane rwose. Baje bihangana ibintu biva kure. Nibakagira ngo ibintu byatoraguwe. Ibintu biva kure. Buriya yabaye n'umwarimu mu Tanzania Mwanza abadirigitiri b'ikigo cy'amashuri urumva cya primaire arakiyobora ari umuyobozi ndabyibuka neza urumva tuhavaho ngaho bamaze batangiye kuzana ivango wari umunyarwanda avuga ati kugira ngo ngire rihakane ubunyarwanda bwanje ngiye hehe ahita bamagara ambwira ati timeless duhurire ahantu hitwa Gold Crest Hotel tuvugane aba bantu barahangaha ndimo ndigisha barambwira ngo nshaka ibyango by'u Tanzania ngo kandi nje ndu munyarwanda oya ibi akazi kabo ndakaretse ngo ngwe kuri dukora tuba dutangiye gukora ibitaramo rero mu majyepfo ya Tanzania urumva karagwe turahamanuka kayisho mwenda kayanga turazamuka ariko zagara mu bisiwani byose turabizenguruka urumva Tanzania turayizenguruka mwakoraga ibitaramo by'ikinandirimbo mufite indirimbo ko tuzifite uzindirimbo ko none umuntu atangiye umuziki za 2004 akabura indirimbo gute none ko tusaje tumviza indirimbo zanyu za kera none se ubu ngubo indirimbo za baniriro zize za zamane hari indirimbo za nawe se ukabuta zize ngende zize nyine niba mvuze tugakora gitaramo ngende abaga we yararirimbaga ngende mwabuze no kubika data wenda mu gatumbi hari data zindirimbo zirahari my friend indirimbo za hagoze hari zo twakoreye ubugande ziko za sexy lady urumva ni indirimbo zagiye zibikora ubugande noneho izo ngizo turavuga ati ikintu kiri gukurikizaho ni iki wowe nzajya ndirimba wowe wishyuze ubwo ngiye ngafata king iyo hari ku muryango wakajya kuririmba indani urumva nubwo nari nimeze nka manager we urumva he wakaririmba gutyo tukava aha ngaha tukajya ahandi gutyo kubyo twaze kuko Tanzania ni nini cyane twavaga bina nka Kimironko tukajya kuririmba Nyabugogo tukava Nyabugogo twaheza amafaranga my friend utabona twarayabonye ukagira ngo ni ibintu byoroshye amafaranga yo turayafite ra kibazo ibyo dusigaje no gushaka ubwami bw'ijuru ibyo twarabibonye byarabonetse nuko ngo operator reka dutegereze iyo ndirimba yawe yavuba harya ngo yitwa ibyisi nagisha kwisi byose byahozeho ariko ubugari uzakora na gasosi mbo indirimbo yitwa ubugari buriya oya aga bizaterwa na komantiri njya mbona gusa yuko njya mbona indirimbo barayifashe neza njya ngo niyo yanzanye muri muzika cyane rwose ubugari ngo si ni ubugari ngo kandi uraburya umwana ibutari ryo bugari uzabahute pirato reka tugushimire cyane ariko pirato ubu ni timeless ubu ni timeless timeless rero reka tugushimire ngo tuzongera tugushakije tuganire neza wenda birambuye niba ngombwa tuzabashaka muri kumwe na super manager tuganire mugende mwibutsa ntudukoryo mu
muri mwarabaye ba mucoma mbese byose byo ngiye ibyo byabari oya nakibaza nabibantu babirenze ni ibintu bisanzwe rwose umuntu ashakisha ubuzima rega na muntu manibu na muntu buriya ni bazakubeshye urumva ngo umuntu ngo umubonye muri Land Cruiser cyangwa Serenge cyangwa mu modoka runaka cyangwa ukamubona agenda kuriya ukajya ngo ni ibintu byatura cyangwa ni ibintu avuze wabo batabibona oya none kandi ibintu byose buriya ugomba gusuraguringa iki nakunze buriya super manager agira ibanga buriya utabona avuga kuriya biriya ni ibintu bya social media ariko mu buzima busanzwe agira ibanga rikomeye cyane Reka tugushimire cyane timeless. Urakoze cyane. Reka ubanze umene n'imicanga yawe. Reka mbanze nzamuririye ya nzu nacyo tuzasubira ubutaha usanze mu kazi mwihangarika kandi murahaguye. Nta kibazo nacyo. Sawa.